aho kumva ndifuza guhura nawe nubwo ari hanze y'u Rwanda umva nawe mu muri hano ni Rwanda wabazahaza ni byiza joye vite seseri ni sawa usubone wowe turi kuvugana cyangwa n'undi muntu bagutuburi muravugana n'undi muntu Yesu Kristo we zikumuye muri mudu Joye zigiye kureka juno none ugiye gutangira njyewe urashaka njyewe ndumva mfushe ndafushe ndababaye urambabaje babaje umutima wanjye oya nago nakubabaza mama Joye ziko uziko uje muri Kigali kuba karaya iyo sete mita numva ngiye hejuru mu bicu Oya ndakureba nkakwibwira nta mukobwa mu cyaro uje utereta umuhungu uzi ko ibyo ngibyo ari ukuntereta nta wuzi njya mwumva mu binyamakuru Shadibu nenda kugutwara du. Ntabwo uzukwasa. Ntabwo umaze Shadibu. Yarabawe kibazo gikomeye. Ari yakuru uzukwasa. Ari yakuru ntabwo umuze. Mutesi Joru uramuzi. Wapi? Kuko yadufite Joyeze niwe muhitizi no minsi abo bakobwa yatabazi barazimye. Ndagukunda byo ntabwo nzabireka. Eh nange ndagukunda cyane. Nubwo wambwiye ngo ni ngo ndatereta ariko mbona Imana yarandemeye gutereta abasore. Nzaza mu Rwanda noneho nabwo njyewe nzagutwara nuza aho yagutwaye Juno njye nzagutwara ahantu hitwa nguye nzagutwara nkwambitse neza wambaye nzagenda maze no kugurira n'utwenda twiza icyo bintu ba wambaye sinzi byabaye ubaza Juno nabwo nasohokanye na Domo Mbahaye ikaze bakunze Big Town TV reka nangire amasuzo mbifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese nyita Slim Jesus umungu wa mbere witonda ku isi nkabangarukanye n'umusore ndetse n'umukobwa hariya nibo bakobwa ngo ngo nibo bahanze bagezwa muri Kigali hata wavuga ukarangiza ntaribe ugasoza naho hejwe twahawe ubwisanzure kurangiza no gusoza bitaniye Yesu ubundi si kimwe umva None. Okay, muri kano kanya rero tugiye kwiganirira na byari bincitse mane ravuga ngo ni kumwe ngo nabakobwa babiri ngo bino nk'ibyo tu. Sano bimeze bite? Nsigaye mbura mahoro. Iyo nagufite uyu munsi nuwa nyuma ninakubona ndaremba nje wenda jano kwa muganga ibi bintu birimo biramvuna kuba nagufite ndajya muri koma baby yo no amongo wanyu san region nkuko bisanzwe ndabakunda cyane abana amaje kumenya amaje ku mostar twanze twigogana na Joyeuse Joye ni twa Joyeuse wa Juno Nabandi Joyeuse wa mama wanjye Nabandi Joyeuse w'abantu bose Nabandi Joyeuse w'abanyarwanda Abanyarwanda ubu ngo indirimbo yanyu maje kuza 200,000 mu minsi 12 yonyine kubera imana n'abantu Joye urebye wowe urebye nka bira bintu umwana waturutse ku Kibuye ukaze Kigali ku myaka 10 yawe ubuzima butari bwiza urumva yegereza mikrofone neza cyane ikintu ujya kumbaza nakimo muri ndirimbo ya mbere yagize views 200,000 mu minsi 2 ndishima nshima Imana ndumva ugumbe sinzi ukuntu nawe kubwira nshima Imana igire views 200,000 mu minsi 2 ndabyona nshima Imana Imana irangije avuga ati Joye ndaje nkwereka icyo ndicyo ndirimbo yanjye sigaye igira views 100,000 mu minsi 2 kubera iki kubera ko nyurwa n'utwo mfite nyurwa n'utwo mbonye so nyine byose ni Imana nyurwa manuma niko bavuga nyurwa n'utwo nyurwa ntaduke twanjye Imana yamaye sana rero Imana ibonye umuntu anyurwa umukubita ibindi byinshi iramuvuga ngo iguhuhiramo sana uwo maje iriya ndirimbo ya kanga yawe ndirimbo ya kabiri kabisa kuba na wa ushobora gusora indirimbo ya mbere ya kabiri ukahita ugira 200,000 mu minsi 10 umva ni rwa rukundo rw'Imana bavuga ngo ni rurerure kabisa n'abantu nyine baba bazi ko igikorwa umuntu kiba cyamuvunnye ya nibagitesha agaciro tu kuko ari abantu bavuga ngo kanaka ngo nahagaze kuririmba ngo ibikini ariko iyo urebye ukareba ukuntu nyine iki gikorwa kiba cyabonye umuntu ntago wagakwiye kuzana saga nk'izo ngo ntago umuntu azi kuririmba ya bakavuga bati ubundi hari ukuntu hano dufata Joyeuse
nyina abantu bafata Joyeuse bati ngo Joyeuse ngo yishe umuziki ngo abantu ngo kuki ngo mushyigikira Joyeuse ni mushyigikira impano zifatika ngo impano zande na zande sibyo abandi bakaba ngo turahara ngo twaresa Madiba n'abandi basani Joyeuse muri iminsi ngo nayo bari kureba sibyo ariko nanone wowe sano wowe wumvaga ari ukugira ngo kane korabo na Joyeuse ukaba rusanzwe wifatira wifanira umuhanzi wa Rine sano wumvise wumvise nyine icyari icyaba cyiza ari iki wowe ku giti cyawe icyaba cyiza n'igiki nyine ndi kuvuga sinzi wenda buryo mbibajemo cyangwa ubyumvise neza wakoranye korabo na Joyeuse sibyo ariko hari nabandi bana hano hanze bazi kuririmba sibyo ariko Joyeuse bamufata nk'umuntu wimba ibintu bitari ku murongo ese wabonye nyine n'ahantu n'ahantu bizica ku hazaza hawe nyine baho gatuma umuntu wakoranye n'umuciye mu ijambo n'ahantu bizica ati gute n'ahantu bizica ubundi byintu bavuga ngo umuntu ngo yaharawe ngo umuntu ngo nagaze umuziki kuririmba nago buri muntu wese avuka azi kuririmba kwa memo hari umuntu uvuka abifite mu bwonko bwa abikunda nabizi ariko hari n'ubyiga ari kiri ku isi ubwo rero niba we icyamuteye kuririmba n'ubu kigatuma akiririmba kandi nizera ko nta muntu ujya ukora umuziki mu bihubwo nukuba ataramitiriza neza nawe naguma kwiga uriko muri randirimbo wabonye ko avuga ati congratulations ibirimo byagenda biza rwumva bizageraho bize uririmbe neza none ibyo uri kuvuga ngo saga ngo basigaye ngo baharara ni gute bundi wajya gufana umuntu bahanze uciye ku munyarwanda umuntu yaradutaye kame na ni ibintu byo kuvuga ngo ngagiye gukora video ngahita ngarayishyira hanze ngiri burebwe kame mu nagayikoreye ibiriya ngo ni ngo ni byo kuyamamaza sinzi uwe aragiye arashutinze video ayishyize hanze ngo uce mu ijambo nuze Safi Madiba ni umunyarwanda nkatwe twese yavuga ikinyarwanda n'umunyarwanda ndabyumva ariko ikibazo kireho ni iki mbanze mvuge reka mbanze mvuge kuba atara promoting indirimbo yiwe ubwirwa n'iki katayi promoting ahubwo se twebwe iriya ndirimbo yacu iriya ndirimbo yacu kugira ngo ijye gusohoka haje mutubazo isohoka mbere ko bayirebye se kandi igihe twari twarababwiriye atari cyo ariko bamwe bari bazi ko igizite nago nge nagiye ko nambona indirimbo iri hanze yuramutipe ni nahise nyibona hanze impamvu rero abatafashe igihangano cye ngagipromotinge abantu tubashe kukimenya kame nta nubwo aba mu Rwanda ngo bamwe benda babe bazi ngiye indirimbo ya shooting wahangaha umuntu yagiye hanze nahari wowe gusa aravuze ati ngiye gukora video nzayishyira hanze kandi nta nubwo nabikora yenda ngayenda ze no kuri televiziyo avuga ati ikingi nakoze iki gikorwa n'iki wowe nuko butamukurikiranye ariko aba yarabikoze ndabikora ndanamukurikirana cyane agiye kuri televiziyo avuga ati ngiye gusohora hanze indirimbo ya wagiye kuri televiziyo urabivuga se nakoze ikiganiro nago nese nago rego iyo tuvuze televiziyo tuba tuvuga kujya kwicara muri studio ngo ushobora kwifata na video ukavuga ati iyi ni indirimbo yangiriye igiye kujya hanze size nise abantu bavuga ngo baraguhara yo bivuga hiki uyegereza mikoro neza cyane banavuga ngo baraguharaye wenda wasangayo byo kuko buri wese avuga ikintu uko akibona ariko nyine nago sinzi nyine Imana niyikora ibintu byose Imana nimba rega nago Imana yatuma urukundo rw'abantu ruza nyine rukabagahararo nimba Imana iguhaye urukundo n'urukundo ruba ruzakugumaho sibyo iyo yari Imana yabikoze nago Imana ihararisha abantu ngi nabahararukanye nubwo nabivuga ntabwo ujya ugira ubwoba se ko byazavaho bikagabanya uko ukabona abantu batangiye kugushyiraho we nuze kunshiraho njye ndi umucuruzi nanga ibishyimbo birimo amabuye ahubwo baziyongeraho gushira oya nyagasani ni wuzi ibintu byose uko bimeze kuko nyagasani ni we ndenge Imana yaguhaye urukundo ntago yarusubiza ntago yaguhaye urukundo kuva na kera bivuze ngo ahubwo niba agenda ahubwo bariyongera bajya he ubwo nuzagenda azabwire nge Joyeuse buriya nge ntago nzi umbona gutya duhurira hano gutya ntago uzi ubuzima nabayeho cyane ko wa mugani y'umuntu avuze ubuzima atavuga ubuzima bwiwe
rwose bwa mbere nkora ikiganiro kwa Irene naraje mvuga mama wanjye harya namuvuze ngo kira uvuze ngo mama wawe ngo nkuba tarakoreze ngo arere ikibwana cya kingurube basi ngo nakoreye ingurube yawe ariko ari amagambo navuze nyuma naje gusanga bya bitari ngombwa ko nyavuga sibyo kuko nyine nabonye ko mama noneho ntari mama wanjye ubundi twajyaga twumvikana kera ako si ngwangwa nabyo ngo mbivuge hano sinzi nyine ukuntu nyuma byaje kugenda nyine bigatuma ubundi mba nk'umwana nyine utazwe so nyine birambabaza nakora ikintu ndyabwa agaciro mu muryango sibyo nyine mbaho nk'umuntu wihebye nk'umuntu utagi nyine nk'umuntu utagira abamwumva sibyo nkajya ndira agahinda kakanyije bituma nyine nzara kwa Irene nabyo nagomba narabisobanuye neza ariko nigeze kuba ubuzima bwanjye ngenyine mera nkaho na muryango ngira ako ngubu muri aka kanya ni njyewe uri kubura umwenda nambara unsupporting ababyeyi banjye mbubakire ni njyewe uri kwambara urukweto rukancikira rugashishuka kugira ngo supporting ababyeyi banjye sibyo ko ni ukwihangana kandi ni no guca bugufi ariko ntago bivuze ko nibagiwe ibintu byose banyujijemo ese byagenze bite kugira ngo ugeze igihe ubeho nk'umuntu utazwe hari ibintu rega hari ibintu biba bitari ngombwa ko mbivuga kakanya sibyo igihe kiba kizagera nkabivugaho sibyo hari ibintu byinshi umuntu nyina aba yaranyuzemo biba bitari ngombwa kuvugwa ariko njye mba naragiye mvuga bikeya kuri njyewe kuko hari abantu bagiye banuka kuvuga papa wanjye uko ateye sibyo baranutse narabibonye ako noneho babwiye agahinda kanjye muri aka kanya mwakumva bari abavuga ngo baciye mu buzima babwiye ibyanjye mwahita muvuga ati ubwa buzima rega nta muntu udaca mu buzima bo nta muntu udaca mu buzima bo ushobora kumva ko ari we ushobora kuba arabayeho mu buzima ari we ushobora kumva ko ari we ushobora kuba arabayeho mu buzima bubi kandi abandi babayeho bubi kurusha ubwawe urumva hari igihe umuhungu ushobora kuba muri kano kanya kugutinya ejo haheze nawe ubuzima bubi ese urako kubirebye ubona ari we muntu wabayeho ubuzima bubi kurusha abandi koko mba nkubwire siri uzi ikintu nshimira Imana muri kano kanya Imana yandinze abasore batandukanye Imana yandinze abahungu Imana yandinze abagabo urumva uzantu bita mu kiderenga kuntu uzi icyo bashatse kuba bavuga ngo ya mu kiderenga nyine nange impamvu nyine impamvu nshobora kuba mvuze ngo icyo bashaka ko bavuga nyine hari ahantu ngiyewe nagiye gukora akazi ko mu rugo nyine nibyagenda neza nyine ngura n'utubazo dutandukanye sibyo baranyirukanye baranyirukanye bunyiriraho mbura ahantu ho kuba ndi urumva ariko ibyo nibyo mu kazi ko mu rugo ibyo mu rugo nzaba mbivuga nta kibazo barakwibuka habaga abahungu man sibunabivuga gute nyine harya babivuga gute ubundi se mu kedere ngaryo bwo nahagana naho bita ku mugina nyine mu karere ka Kamonyi naragiye ngiye gushaka Juno kuko bajyaga bambwira ngo nihavuke nyine ndagenda nyine niyumvirize inkuru nyine naragiye ngiye gushaka Juno wagiye ku mukidere ngo ugiye gushaka Juno wakubwiye ngo nyine makora n'ubundi akazi ko mu rugo nkora akazi ko mu rugo ariko nshaka na Juno noneho urumva ndimo ni kumva inkuru wajye wikiriza utandi nta kibazo reka mende basano nyine ndagenda ndakora kuko mamaze nk'amezi nk'atanu atandatu bamenye ko nkunda Juno sinzi ikintu cyatumye banyirukana barangurukana barakugurukana hari nka sangahe hari nka sangahe baraneguje
neguje urumva araneguje ati witegure ugomba gutaha ugomba gutaha hano haje umukobwa umuvandimwe urumva nyine ni nkaho subwo baranyirukanye baransezereye baransezereye sibyo ndagomeza ndakora sinabyitaho ndavuga ati reka ndagomeza nyine ndakora sinabyitaho noneho igihe kigeze ndasohoka ubundi nkajya nirirwa mbunga nyine muri ako gace ndi gushaka Juno mbaza Juno nyine ndi kugenda mbaza ndasohotse sambiri za mu gitondo nirirwa mbunga nshaka Juno mbaza ndamubura none umwana wumve ngo habaga abasore ngo mva ngo we ngo uriya mwana ngo turamurarira nyine ngumva ariko niba bari bumbage ngategeza ati se bari bumbage abantu bahindutse ibiryo nyine ni amagambo umwana y'urukoza soni nyine bavugaga njye nagomba nshaka kuyasubiramo akurumva aho ngaho n'ubwenge bukeya bwanjye nyuma mbona babwira ati ndashima Imana ko yandinze abasore yandinze ibibi byinshi byaje kurangira muye n'umumama mwiza witwa Mama Prince n'ubu ngubu niba ari kundeba cyangwa ari kunyumva yumve ko mushimiye yarangiye agiye kuncumbiki yabimaze kwasanga he Imana we asambiri z'ijoro udafite ahantu uri burayi nafite aha none narari narabya bwatangiye kwiranangira kurira ndarira koko amarira aramanuka n'amafaranga aho ngaho bari bamaye bari bayanye byantu nabikije igikapu nagiye gushaka Juno mbura n'umama witwa Mama Prince arancumbikira anshakira kandi kazi arambwira ati Joye ugira Imana aha hantu ibyo ari kuhakura ntago wari kuzagira aho bijyana kiderenga ahita mu kiderenga ku bantu nyine batuye mu ntuza hari ku mugina barahazi ese Mama Prince ngamusanga muziranye no namunyuraga aho ubwo ngiye kuvoma najyaga munyura aho ngiye kuvoma kubera ko nyine ngiye nigirira nyine umutima mwiza wo kuvugisha abantu bose noneho uwo Mama Prince yagiranaga amasinde na Mabuja noneho Mabuja yambwira ngo nguriya ngo ujye umugendera kure namusanga nk'imbere tukaba twamanukana tukajyana kuvoma na mutima mubi kuko nk'uko nigeze kubibabwira hari nk'ukuntu mu muryango w'iwacu birinda bariya ngo ntago ari abantu beza njye waba uri umuntu mwiza waba uri mubi turagendana waba icyo wankorera cyose kuba utari umuhungu w'umukobwa cyangwa se uwo mu muryango wanjye turagendana ntabwo mvuga ngo imiryango ngo ipfa ibingibi ngo nkwiye kwirinda ngo aba bantu ngo nyine ngo nibabisi beza njye nyine hari n'ukuntu najyaga ngendana n'abantu nyine bafite icyo bapfa n'ababyeyi banjye iwacu bakambwira ngo mbikururaho sanowe nago urarara hanze sanarahari rimwe se ubwo ariko siri ntago navuze ko naraye hanze kumubaza wo ni kumwibariza nararaye kabisa nararaye cyane ubwo natari na rimwe atari na kabiri ikintu ujye utinya iyo utekereje ubuzima bwose wanyuzemo nicyo kintu ujye utinya uvuga uti Imana uzanine ko nakongera guhura n'iki kintu buriya reka ngo ngeze mikoro neza ntambwire kintu njya ninya nyine ni urugero n'ubunyi wenda nkora akazi ko mu rugo wenda n'ubunyi shaka Juno ni ukwirirwa nyine mbunga nshaka umuntu ntazi nimba ndi bumubone cyangwa nari bumubone ku buryo byaza kumviramo ingaruka zo gukuramo ibyago bitandukanye sibyo cyo ngicyo nyine nicyo nirinda tu kuko nyumvira mani nuko ngo wagiye mu kiderenga ugiye gushaka Juno kubw'amahirwe make wagiye gushaka akazi barakwirukana utarabona Juno
umunsi wa nyuma y'urwa nyuma rufisigaranya kuri muri yo karitse wiri kuzenguruka ushaka Juno ese wagenda kubaza uti wavugaga ngo mwamboneye Juno nagendaga nkagenda nkabaza nk'umuntu wende kwicururiza umva wa Juno kizigenza ese umuntu ucuruza arazi ko Juno yaje guha regiyo yo maramaje ku kintu nta waguhagarika nge iyo natangiye ikintu Nu, ati se wabuzana tuye mubona kuri televiziyo uvuga ati sa tuye muri televiziyo noneho icyo gira nari nyira gahondo goro nyira umwana muto ya nyine nyine muto cyane sibyo ese ninda rakugira ko tuye mu kiderenga dize nguro kuno junaje gutura mu kiderenga nyine hari ukuntu uhura nyine n'abantu mwana bakagusaza hari ukuntu ubura n'abantu bakagusa cyangwa yacuruzaga ibijumba mu kiterenga kare gakozi ko gicururiza najya kubaza umusore akambwira ati he buretse turaza kuwa kujya turamukwereka ahantu Juno atuye nyine bakagenda bansaza gucywe niyo mpamvu nababwiye ati ngenda tinyamba nifitiye ubwoba ariko urumva kubaza ko nanubwo kwapfuye ubusa nubundi byarangiye Juno amubonye siwamubonye nyine niyo mpamvu nababwiye ati Imana Imana inyereka ibyo nkeneye kubona sibyo kandi Imana ikora ibintu ibona ko bikwiriye ko mbigeraho sibyo wenda Juno yashani benshi nguri kwifuza kubona ndio ndifuza kubona live amaso ku maso cyo ni benshi ahubwo nzakora ikiganiro uvuga abantu nshaka gura n'abantu cyangwa batatu nka babiri eh zo ba munyamakuru uri ba munyamakuru na hoya nyine ngengise ngira amatsiko nyuma ya Juno na wundi yifuza kubona uwa mbere ni Marina aha Marina eh ubwo nje kuvuga bo mu Rwanda uwa mbere ni Marina sibyo wa kabiri ni bwiza kuko hari utubazo nshaka gura nawe nyine nkagira utwo namwibariza uwa gatatu mubanze mu musengeri wa gatatu ni ndetse kandi tubwire kabisa natwe tumenye uwo muntu Juno ngo Juno jo ayesa rwose yifuza kuba batugiye ubone kumwe banze muririmbire urasenga suru mu pasteur wora muhanzi muririmbire oya uvuga ati mana mfasha mana mfasha zuwayeze avuga umuntu akunda tumumenye basi azahure nawe az eh mana mfasha umuntu zuwayeze akunda azahure nawe twagiye ngo mutuki chaka guhura na yago ehe inyokoye yukawoge nzogesha saka guhura nayo gusa yago buriya najyaga mukurikirana kuva kera akoresha ibiganiro vava nyine nkumva yago nyine ndamukunze nyine mukundira akakoresha vava agakoresha ba Juno nyine umuntu nabaga nyene wese najyaga kuri ya kwa yago nyine nkangamusangaho nyine bituma mbumufana wiwe nyine abadutuyemo indirimbo nawe ejo bundi ese yagura mushaka guhura nawe akamubwira iki we nyine icyo nzamubwira ni njye ukizi mva nimba nzabiririmba nimba nzagira gute sinzi yago Marina ariko ndababaye nanzi ko muri abo batatu uri bivuga hatari bo buremo dumba we mu bigori dumba bagutaye mu bigori ngiye ngo ngiye kubanza mvuge abantu bari mu Rwanda ndumba muri aka kanya nagari mu Rwanda nangeze ngo mutaye mu bishe ahubwo nawe reka mushimire na ndumba ujya wumva ushaka guhura nawe eh sha ndumba bakaniga ibi najya kora nanyuma wagare ndumba none hara sex umva mbabarira umwamagari yagare ndumba yiye we kandi nimba ari bunyita bose do uziki nungondera ndumba hari ukuntu nyina karaga maso ukuna seka ndabikunda byadana uziko aseka nka Juno aseka nka Juno
Nu, Jei, nigera kwisutika zeneza. Ei, ngubu winjiye mu muryango. Dore kutagira n'umuryango. Ngikaze kwisi yabagome, ikaze kwisi yuburushi. Byatangiye mbana na mama. Sinigeze mbana na papa ngo numva urukundo rw'ababyeyi babiri mana we ndasabira bataraza ku isi nibayigera uzabahe guhirwa nibazabe mu buzima nk'ubwo nje Sano nabayemo uzabahuzima bwiza ndetse uzaba ibyo bifuza nabari mu majyambere manu bakomeze nje nakuriye mu muryango ukennye kubona icyo kurya nabyo byari danje kubona icyo kwambara ari ugusenga niyuhaga kuya mbona ijoro rikeye nkura mbabaye ndetse mpangayitse amashuri nigaga ndayatamaze nzi Kigali ngo niho ubuzima bworoshye naho ni hatari kuba umusitari mungiri nama nzabwira iki mama ko namusize wenyine ndumva ndi kumuhamagara ntabwo ari kumfata ntabwo ibintu byambayeho iyo ni true story yanjye nakuriye mu muryango ukennye nkora nabona papa wanjye nako nta kantu kajya kambabaza Joyeuse avuga ngo yarababayisha nambe nawe ubabara wibonera na dadi wawe ubu njyewe se nakubwira ngo aba nahangaha ajyo navutse ku giti nk'inyoni ariko Imana izi byose izi uko nzabaho n'uko nzamera kabisa Shajoye Dumba rero ndamuhamagaye ntabwo ari kumfata maybe ko asanga ari gutema ibiti oya ntabwo amasaha yacu tuhuje aho ndi kuca abantu bose uri kubagira ukuntu mani ninde mukana wavuzeho ugasa mese namuvuze nabi manje navuze ariko ibintu mbona navuze uko nekereza n'ukuntu mbibona sajye mvuge nabi oya cyangwa kuba mvuze ngo ari gutema ibiti abantu bose ntabwo bumva ibintu kimwe hari ugiye ushobora kuvuga ikintu abantu bakagifata none se niba avuga ko atema ibiti n'ubundi se yabitema basi niba bavuze nabi sorry ndabababaje ariko sorry sinzongera sibyo se mubishore basabira imbabazi ndavuze ngo sorry ariko akundi naririmbiraga umwana ubundi se ariko nanubwo nanavuze nabi niba mvuze ngo atema ibiti iyawe yaje kuri televiziyo navuga ko atema ibiti data Dumba wubahwe uri umwana mwiza nagare ko mamagana gare Dumba ko mamagana ntabwo mbizi Okay twagiye twikomereze rero ndamubuze sho ndamubuze ariko Dumba mwari mwavugana kuri watu mwari mwavugana kuri koro bisanzwe hano bombo yifuza kuvugana nawe ariko Dumba ni ukuri Dumba ni umwana mwiza nuko n'umuntu yari maseka arwana nuko n'umbeje na nuza mukunda Jackie wanjye ariko bose ndabakunda ariko asuku na Dumba ukunda nde asuku ntabwo umwuzi reka nanyongerageze Dumba ndebe rimwe byonyine bawe ako biragoye nago duhuje amasaha wasanga banaryamye abuze n'injoro munamwe yeso
Ndumva meza gutese. Niwe. Ndi mu kigano ndi kumwe na Joyeza ashaka kuvugisha. Joyeza wa Juno. Connection za hano zis. No connection. Nana we. Connection wa mbabari na dakwiye ndo connection wa. Semuno yasteze ho. Du. Connection ziranze. Sumukuke mujya kureba internet ko nta kibazo ifite. Mva muturebere ko internet nta kibazo ifite mvuga nti. Nta kibazo ifite ngo menya ari we. Menya ari udafite network. Oya connection zigenza zitese. Umva kora ibintu byose, kora ibintu byose bisabwa. Oya kujya kubika phone. Kora ibintu. Azajya muhamagara. Kora ibintu byose. Umva. Rekanze ndebe. Bona ndomba yagutwaye umutima. Amo banzu siga ukunda Dumba kurusha John. Dumba yaranabivuze ngo juwa yeze ngo hari ukuntu bijya bigira. None ngo waramukunda nyine ngo bijya bigira. Umukunda se ni icyaha gukunda ni ikosa. Asereka nkubaze. Ejegereza mikoro nkereka nkubaze fresh sibyo? Ngo ngo koko Dumba vuye hanze akaza gaparika ku kibuga cy'indege. Aho kumva ndifuza guhura nawe nubwo ari hanze y'u Rwanda umva nawe. Muri hano ni kwani wabazahaza. Umana yanjye umva kereka basaje tuvuganye ngabimusaba ngo ari umuntu uzagukubita. Ninde? Sembyibuka. Jackie ze? Yehe. Nibarize ratajoye ugiye kubona ukabona Dumba aramanutse. Mugiye gukira Rwanda. Araje. Umunsi aziyemo ku kibuga cy'indege. Urumva? Ku kibuga cy'indege aga ukabona raparitse hariya sibyo? Aha na Juno akparitse. Ndumva nende kungana Joyeza ashaka kuvugisha. Joyeza wa Juno. Ako ndumva bite. Ni byiza Joye bite seseri. Ni sawa. Usubone wa turi kuvugana cyangwa n'undi muntu. Bagutuburiye muravugana n'undi muntu. Yesu Kristo we zikumuye muri mudu. Uri mu kiganiro. Turi mu kiganiro mana umva sha numva bakumbajije ho mita numva none wo mutima ushigukiye. Ibyo yivugiye nibyo birashaka. Joye zigiye kureka Juno none ugiye gutangira njyewe urashaka njyewe. Oya na none. Ako nyine. Juno aracyaza ku isonga. Juno aracyaza ariko nyine nayo ndagukunda tu. Ko numva mpfushe. Ngarafuze. Ndumva mpfushe ndafuze ndababaye urambabaje ubabaje umutima wanjye. Oya nago nakubabaza mama. Juno wamuretse ko nubundi atakwitayeho ari njyewe ujya ukwitaho. Wowe unyitayose. Ujya ubona ko nkwitayeho ugasura n'ubugoma nkabutwikira. Umva. Juno numvise arimo aranavuga ngo reka umuziki iki n'iki ndavuga ati umuntu bakunze none arimo arashaka no kugira ngo akuretse agwa guca intege waretse Juno wamuvuyeho ko natari umwana mwiza. None nago namureka ariko nyine akurumva ko yaguciye intege Juno yanciye intege kandi Dumba aragushyigikiye kandi waranagushyigikiye kandi ngenda gushyigikiye kandi umugabo ugushyigikiye muri byose niwe mugabo we mugabo nyine urantegekeye ariko kanonde buriya nyine umuntu ugukunda nyine akugumira uruhande nawe nimba unkunda nyine ugumira uruhande nawe ugumira uruhande rwanjye ariko nawe ufite nawe ndugukunda ninde Joyeza uziko uje muri Kigali kuba karaya arabashije komera gute ese niba ushaka ugurasaka no kunkura ibyinyo Ndagira gukora ibyinyo ukuntu bigenda ko abakobwa b'i Kigali bakura umuhungu bakunda ibyinyo bagatwarira uwo bakunda. Umva se umva Dumba umva rati ikintu naye nkubwiye. Nge nari nkubwiye. Nkunda Juno na urankunda na ufite undi muntu ugukunda.
ibyo ntago bikora mbashaka ko dukundana ngo ukundo nkunde ubwo noneho ngiye kugukunda nahita mva mu nahita nde ku muziki kubera none se sinaba mbonye nyine umuntu nkunda none ukora kubera gushaka ubugugu muziki wa ukora none wo nka gusapo urimo urakora umuziki kugira ngo uzabone ugukunda eh wabyo kagaseka ugangaseka neza urimo urakora umuziki ngo uzabone ugukunda noneho ndumva reka mbanze nkubwire iyo usete mita numva ngiye hejuru mu bicu Oya. Ukuri. Mara uguteye n'ubukoka kai. Ndakureba nka kwibwira. Ishwa yezi kutangiye ibintu byo kutangiye uburayi. Sanago ndabayo kabisa nta nubwo nzigera mbayo. Uzi ko byo ngibyo ari umukobwa wo mu cyaro nta mukobwa wo mu cyaro uje utereta umuhungu uzi ko byo ngibyo ari ukuntereta. Nyagasani Kristo Yesu akuzwe. Teka yose. Oya du. Nagubizi ko abantu iyo batereta bage iyo abantu barimo batereta abandi nuko nayo magambo bakoresha kuvuze niko bavuga. Museka neza. Ako domba. Burangiye nuko. Nubiye ndimo ndatereta Shadibu. Nubiye ndimo ndatereta Shadibu. Shadibu ramuzi. Njya mwumva mu binyamakuru. Nta wuzi. Njya mwumva mu binyamakuru. Shadibu arenda kugutwara du. Ntabuzi kwasa. Nago muze Shadibu yarabawe kibazo gikomeye ari yakuru z'ukwasa ari yakuru nago muze nago saba muri Kigali nago muze mutesi gyurura muze wapi ngenze nzi Jackie wewe uzi Jackie basi mbwira kuri murakintu urabazi nago ndi gukina pe ntabwo uzi Shadibu ntabwo uzi ari yakuru ntabwo uzi ninde wundi nareba wabutazi umva wese rimu ni wowe muntu wowe mukobwa utwika urimo hano mu mihanda dushura kwa kubera dufite Joyeuse niwe muhitizi no minsi abo bakobwa yatabazi barazimye umukobwa uri guhitinga sokete bashabe yamumenyera azi Jackie wenyine ngo nawe nuko ikibazo nuko abonye ngo Jackie avuga ngo aragukunda Banyarwanda kazi ndashaka kubamenyesha ko umuhitinzi w'umukobwa ubu ngubu ni Jackie nta wundi bamutese ijuri barazimye basha dibu barazimye na dorimbogo yarazamuye agatwe nawe hasi kasubiye hasi ni Jackie mbanze numve umuhitinzi ni Jackie rwose kabisa warebye ko Jackie yasohoye indirimbo ya danse umva nayibonye iri hejuru cyane cyane None se mwakoza gacyarenge mukakama nka gatwika we na Jackie. Ahubwo se Jackie namukureye ko kumugeraho biba bikomeye. Uya muhamagara umubwira ati Dumba yambwiye ati duhure dukora gacyarenge agamutukamuhe agaposting. Mba no kuri ndaza kumuhamagara pe. Uwo stream giza sara bafite umva stream. Wi. Uba ibyo bintu bikore baze kunyohereza akantuzo bacake na telefone nziza ariko nuzongere kuzaje umpa magaro uri mutuno twutuganiro nkutu ngutu na amafaranga uri muravuga None se umwana urukundo ko rwendaga kumwica Joyeuse nibo nkunda cheri wanje nange ndagukunda cyane kandi ubimenye Nukura I love you kabisa Ngarifuza kukubona uje mu Rwanda Ndumba ndifuza kukubona maso ku maso nzaza mu Rwanda noneho nabo ngewe nzagutwara nuza aho yagutwaye juno nge nzagutwara ahantu hitwa wari wagira kuri onomo onomo narahageze wagiye yo kwa ni waragiye kuri onomo ntago nzagutwara niye filimu niye hoteli ya Danjo I Kigali hoteli ya Danjo sugo nyine si onomo na zira za convention ugora ni onomo ariko Onomo ni iri gutwika. Onomo yagiye mu kiganiro, nabo yagiye. Onomo nagiye ngiye mu. Nabo yagezemo. Abo yagezemo. Onomo yageze ku aho Irene akorera. Ntagarukiye. Yagiye mu kiganiro nabo yigeze ajya muri hotel imbere. Nagiye nabo nigeze njya mu ndani. Nguye nzagutwara nkwambitse neza wambaye nzagenda maze no kugurira n'utwenda twiza. Icyo bintu ba wambaye sinzi bya. Nguye utwenda twiza. Wambaraga kweto bagukubite makiyaje mana nkwitwariro nomo urakoze cyane dumba
urakoze cyane Imana igumure. Gagira ikintu ugira dumba Joye. Gira ikintu ugira dumba. Dumba nyine rata ikintu nangiye kukubwira. No umugisha nyine kuba mvuganye nawe ni wawo ndi ni wawo ndutabonwa na bose. Eh gusa nyine Imana igumugisha kuvuganye nange ni by'agaciro. Zakomeza umunde. Nange ndagukunda cyane. Nubwo wambwiye ngo ni ngo ndatereta ariko mba mbona Imana yarandemeye gutereta abasore. Okay. Rero urakoze kumvugisha wenda ngiye kurara neza uyu munsi. Oya nanubwo ari umugisha kuba tuvuganye ni ibintu bisanzwe nange ndi umuntu nawe rero nuzagira hugera ngo abantu ngo uzaje witwara hejuru ngo abantu ngo kukuvugisha no umugisha ni bisanzwe buri umuntu nange ndi umuntu ni ibintu bya nta byatanze ni byiza cyane ariko nyine ngiye mbibona ko ari umugisha kuvugana nawe ho mana we ntabwo ari byo nazaje n'umuntu kubesha besha nazaje n'umuntu kubesha besha umuntu asigara ari umuntu nawe urarenze nawe uruwatanze murakoze rwose cyane sibyo abo bantu baba ubona bakabye ngo kumuvugisha n'umugisha nta kintu baba bari aho ni n'umugisha Imana iba yamaye none se hari umuntu wapfa kukuvugisha none yarabashaka kumuvugisha ne bamubona n'umugisha Imana yamaye kubera nk'uyo siri mu Jesus nawe byaba ari umugisha kuba yamvugishije urumva kanje ndibyo wabonye umugisha kuba navugishije dumba Mwese muri bamwe ariko we kubera Shona ababyumva ko ari ibintu bisanzwe sanjye nago bisanzwe pe sawa rero bye guys mundeke wana kandi nimuzumva sirimo yo ibintu bifite amafaranga nimuzumva yego nuko yarizwa yezi ariko we nari kugutukura bizi asa dumba kumutukuza dumba nari kumutukuza nuko yari wowe asa dumba uri gukora iki ndi hamwe n'umugore wanje dumba hano hari umusore ariko turi kumwe bita Sano numva bamwita ngo Sano legend yari imyogosho yaheze mu mbebe oya nimuzajye muntize inzererezi ngo ni inzererezi ari asakupa urumva ko utarahita nako tatwika njyewe umva dumba urakoze kumuvugishije nubwo umbwiye ngo uri kumwe n'umugore wawe naribireka urakoze cyane none se mba nkubwira uriya musisi turi kuza bite uriya musisi turamuzi twigeze guhura kera yanze kunyekereza mana we oke twikomereze usungo si dusoje dumba si umuvugishije we dumba we thank you kabisa siri mu Jesus urakoze byari biri mu nzozi zanjye kuvugana nawe rero nubwo dumba atakuvugisha numva mutama kamuririmbira byibuze ubuse byavamo rako numva nameze neza munota yagiye ngenda sijya hirahari ngo ndiye mbere ndi kubitumwe bisanzwe kabisa mpa bazansokana muntu ahantu bazagusokana suguru mpa bazajyana uyu muzajyana ubundi bazansokana muri wono ubaze Juno nabo nasokanye na Dom yuko si ibyo birakaze ubundi wowe kugarura ibintu bino byarangiye Juno na Juno se no sari kibi. Akunya ubonye agaciro ufite ubonye ukuntu baje guhitinga rero ukuntu Juno rero ukuntu dumba kuvugishe sana ugati buretse sana banza kore sibyo? Eh. Nako nabyavuze. Ora namubeshye nani? Ako gomba. Ko yaravuze ngarahuze. Okay twagiye ngaho utamakano kwanza. Ngicyo dusigaje no kugipari ahandi hose twarahageze mape yipenza gusohokana umunsi mwe tuzajya gafi ariko Imana izadufashe tube dufite n'agafungo baby ndagukunda umutima wanjye ukuriho baby uruwanjye kugukunda si by'agahararo nagukunze kuva kera uzahora mu mutima baby Uru wanje ndagukunda uru rukundo rwanje nawe ruzandikwa no mu mateka ye
Okay. Murakoze cyane. Nta kintu twabwira abantu dusoza joye. Njye nababwira banjije gushimira Imana ko ngerere iki gihe aya nyine ngeje iki gihe meze neza nta kintu kimwe. Ukongera ukabona uriya mukobwa. Ndashimira Imana ko yamuje na Juno ibyo nshimira Imana ni byinshi Imana irabizi ibizi biri mu mutima wanjye ndashimira Imana kuba ndi kumwe namwe ndashimira Imana ko kuba narahuye n'abantu bose twahuye nabo. Okay, nawe ugira ikintu ugira abantu dusoza kabisa. Cyo nabwira abantu nuko nyine mbakunda. Yeah, nashimira Imana nange tu nta kindi numva navuga nta bindi byinshi gusa nyine abantu bumve ko ku mutima tu. Samura koza cyane.